Zakora byaranze ashaka kuzamurwa mu ntera mana duhe kunyurwa n'ibyo dutunze Imana duhe gushishoza tumenye uko tubakwiye isi ubukungu dutunze hano ku isi butubere inzira yo kuzagusanga
mwiza ninde muri mwuzi igiciro cy'umwuka umeka cyangwa se ninde uzi impamvu abandi bapfuye agasigara nzi neza ko nawe byose ni ukubera Imana Thank you.